Nuko byose ni bya kadage. Genzi koga bari bitagira blague, genzi koga. Bageze koga hezi wogewe. Ari ndabizi ko bya Mubasa. Oya, mu mazi hano mu Kivu nakoga. Aho wa Badman yavuze gitambo utekereze. Bano bapeti barabatanze wala do. Bande bakutanze. Kadage wala. Kadubizi kicho yahaga kadubizi. Kandi ibitambo iwanyu. Kicho yahaga kadubizi ko. Kugira ngo hano twogesha abakiriya twe. Reka reka saba mwoza. Tubarabure, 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 tubarabure. Kuba tubarusha ibiceri tubiziye, kuba tubarusha ibiceri tubiziye. Ntabwo no koga aho bihuriye. Koga koga man namuguraga man ngo tujyane man aribwo nkiga man. Ariko man nyamara umva man. Iyo umbwiraga nawe man abizi. Wese yavuze mu bantu. Gasigaye zivuga mu bantu wala. Badman umva noneho Tubarusha koga mwana. Rero umukiriya wa mbere uragiye hano, turareba nindura mwoga. Badman umva tubisimba tuba tubisimba. Namwe muri abagore, muri abagore. Aka ni akazi, aka ni akazi, aka ni akazi. Ese bana amakuru bayazana kuri beach wala. Waje gukora icyaro kandi Naje kureba imbwa n'abantu. Waje kureba imbwa n'abantu. Hano hari imbwa n'abagore. Mwumve, mwumve. Ubwo sigura umugabo. Usiri umugabo. Imbwa ni imbwa ni. Ubwo wanditse agatuza ku manywa y'ihangu. Ubwo wanditse agatuza ku manywa y'ihangu. Umugabo bwoko ki mbwitagira akazi. Ikigaragara nyine umuntu uzi koga. Rero ko yari usara ku kazi. Hari uri ku kazi. Turi mu kazi bro, twari mu kazi. Ko koga. Kuko tubutuzanga. Hano haba akazi. Hano haba akazi man. Ese Oya wenda umunsi umwe uzabibona nyine ko nabwo bafite akazi. Mwumve, mwumve usanga nawe igitambo cy'iwanyu muri. Byanashoboka igitambo nacyo gitambo koga bari. Igitambo cy'iwanyu. Kigerange mbere. Barare kuri ko bikuna je yambara. Tunataka yambara wala. Ye bari ndabizi koga ariko kubwiye bwa. None se aba yazi koga akaba yoze igice kimwe cyo hasi. Ntabwo Nasani nabo bazira kogera amaguru wala. Ona mukepe bamwita. Umva nyine. Ona mukepe bamwita nzogeje. It looks like you lost another one. Ese uriya mujama mana yagiye wagiye wala katari kuduha akazi tumwigisha ko. Uramukepe ni mwe ubuzima bwo bari kugenda byo. Muhuruti muhuruti. Soko ko ndikona time. Ese nawe ndapi grafe. Bari ko barareba mani urago. Nuko nari kugakora. Bye nawe. Wewe. None uyu munsi ibintu ni seriye. Ni seriye wala. Agiye kwigisha, agiye kwigisha. Uriya muntu ari seriye. Nawe ndi kubona ari serious. Niwe kuva nawe ntabwo mumaze kuriya. Abona mu mucunge mana ataza kwiyanga. Bari mucunge. Aragenda no hasi ngo mu mazi imyenda ziri kumuka ahantu twese twicaye, ndavuga ko muzi. A few moments later. Ko muzi koga, ko muzi amaporonje n'ibindi bitandukanye, ukuntu mupira ngiye magara amaso azi koga. Aba master baravuga ngo ah, ngo urawe ngo yogaga nk'ifida bafite inyogoye. Wajyaga ko. Mujye babaza. Concentration.